Basi, terus. Coba. Hafi, niwani. Foto. Merek. Baba we. Ni yaka mwavuze. Ni hipopotama. Hipo. Bana. Ni biki muri ba? Patro. Umugore. Wa mugore wadusabye nyine twari tumuzanye. Yari mugana batumye. Patro, nose cyagiye niho tubwiye ngo urashaka umugore. Muto tumuzanye. Nyine. Isumbiriki. Patro, urebye. Yego. Nyine cyagiye bitwabwiye ngo tuzagushakira umugore. Twari tumuzanye. Yego singi naho byabaye. Kandi mu bagenda mwahanwa n'amategeko. Binaho byabaye. Nyine twari tumuzanye bitewe n'ukuntu atubwiye nyine abashaka umugore. Umugore burobura yarabukurubanye. Yari ni sereri naho ubundi ni muzima nta kibazo afite. Ubuyobozi ni buri ngo ni shereri. Baba we. Ibintu bitari no gushimuta. Usho hunda ni muzima. Muri bukuranga kukucya. Ni muzima patro. Ni muzima. Washingi binaho byanaho byabaye. Ni sereri gusa naho ubundi ni muzima. Uno muntu ni muzima. Ni muzima patro. Ni muzima rwose. Ngo buri kirimo mu. Kambabwire. Tebira bareba ngena gumara. Mubaga mwifashe. Patro araba muzima. Ni muzima. Ni sereri gusa naho ubundi ni muzima. Ngewe Mutaraga. Ako kambabwire. Muragenda mwana n'amategeko. Ibi naho byabaye. Uvuga ngo ni ibintu ngo ni ikamyo. Sewe sofza ngo ni ubwato. Ubwato sinzi ubwato. N'umuntu. Ubu ni ubwato. Shamana bitarenze n'ubwato. Ubu ndimo gukomanga. Wajya kureba umuntu ukomanga. Ikinyomoro. Ukinya. Harya sisi ugihita muri ikinyomoro. Oya, ibyo nakazi kanyu nyiragumara. Ariko nzagushyira mu mako. Nzemera nzasazira hanga nibashaka niba zagiye bampenda. Ariko nanjye nzarusha kuguhatakaye we. Oranje ni mwiza we. Uye gushaka kumuganiriza ko hari icyo yambwira. Amukobwa kabisa. Oranje ni mwiza. Abantu ngana kuti mukuru umutungo. Yabareba. Nta gicojo nakazi kanyu mbimbare. Sari muzima cyane. Ase ntabwo ari bambwiye ngo muzima byo bwaka bamurebye niba ari muzima. Ese ko mvura amatungo mvura abantu. Ese ngo ninjye uvuge uvura amatungo none urambindutse. Yababa we. Ngewe mvura y'amatungo magufi. Ese nyiri gufiya. Ese afite metero eshanu waravuze ko uravura ongera umuveterineri muvura. Ariko ubundi murikira nk'umuntu. Ahangaha urabura kukurura umuntu kuko reba ukuntu wamugize. Sungura uri mubi. Patro. Ntumbe mu rugo akenshi buriya niko mbigenza. Iyo ndi mu rugo buriya ndihobera buriya nkihobera cyane. Nkumva ko nyine mu rugo nabo mbahobeye rwose. Mbahobeye. Oya ntacyo nuko nari nkumbuye mu rugo gusa. Nari nkumbuye mu rugo. Hari umuntu agutunganyije? Oya ntabwo burya cyagiye rwose mwansaba imbabazi
nuko gusa nanakumbuye mu rugo ariko nta kindi kibazo. Ariko namwe akazi kagenze neza. kagenze neza. Okay, ni byiza rwose. Niyo mpamvu ugomba kumenya ibiri mu rugo, nkamenya ibibazo byiriwe mu rugo. Nta kibazo rwose bihari nagakwira pataro. Niba ukumbuye mu rugo ntabwo umwana wamubuza kujya mu rugo. Ntacyo uriya nzabaka uruhushya nyine mbabwire ko nshaka kujyayo. Nta kibazo rwose pataro wanjye. Niba uzatubwire uruhushya turaruguhaye. Yego rwose. uwo si ka gasaza tu munsi wa undi bavuze ngo umugabo mvuga no gukoma umugabo Urabona waraje? Kaze nabashaka nk'umukuru bari murabyirengera. patro rwose dutabaye Kaze ubwirengere mubwirengere. genda ujye kure umugore wiwe uranatse n'umugore wiwe Nyumu. uvuga ngo Nyumu, shumaje kuroba umuntu. Nyumu. tubanze tumwishemo nisani yakwibwa mu mama mushyiremo ariko ese uzi ko ari iki kintu cyakwinjira mu sente kanze ndebe Ndio ibero yeye. byutse wa mugore we Nyumu. nta kinyomoro ntawe nigeze mbona Murebe. ntawe uhari ntawe Murango muntu. ntawe hose ntawe uhari Numura umubwire. ndaza kumubwira niba mwamushakaga Umubwire. Ngena rushaka. ndaza kumubwira nta kibazo Umufunguro. nze kukamuha sawa ndaza kukamuha mugiye ku kazi se sawa Shangaho ukora akazi gato. Sawa murakoze rwose pataro. Kamwe ngakora. Shoboni buntu bunene ni muzima ha? patro ni muzima Kada byarangiye. patro ni muzima araba muzima ariko Nakazi kanyu. Yanagomari. ariko patro nyine ngewe uri bundengere wenda asumbira iki sibyo patro Nkabona barajya makosa. nyine urarengeye ngewe wasumbira iki mureke Nda kujya kumurara mwagisize inama. None murimo mukuru wangu. sibone nakibwira iki ngo nzagishyira hejuru y'igihumbi nanjye si ukwiyamurira igisasu Ibintu birahura. wowe ntugire ikibazo yanze kubyuka umva se ahubwo iyi mvugo iradukora iyi mvugo ni imvura imwe se zabaye ebyiri ubwira neza imvura imwe reka nababwiye ngo nababwiye ngo n'ubwato n'ubundi bumwe bwa Titanic aho bose bose bambaye agafunguzo karihe aho umugabo w'umwe turebe turi agafunguzo ugira imikino wenda kuza sinkuruzi si urwo rw'inzu yawe ntabwo bibaho ahubwo se ugira mu mutwe tugende tumujyane iwe tumusigeyo kuko ntabwo umwana uraza kudukora
nkaryama neza habaho neza, ariko mfite ikibazo kimwe, nta telefone ngiye kuzabwira ntabwo ngure telefone rwose. Sinjya mbona ukuntu mpamagara mu rugo kandi muzehe nawe sinjya muvugisha, mama sinjya muvugisha ngo mumaze uko ameze. Mama nawe ndamukumbuye, muzehe nawe yaje guteza itiku, ariko nizere ko yasubiyeyo nk'uko twari twabyumvikanye. None mwana we reka kuzabwira mabuja ngure telefone, niba azayigura simbizi kabisa, ko nzamwigisha mpaka yo cyangwa nzabwire Oranje. Sinabonye atangiye kunkunda, nzamubwire abana bakiri bafite n'amafaranga, nzamubwira yingorere kabisa. Ariko se papa, ubundi urumva cyangwa ntabwo wumva? Nako muze, mu by'ukuri ko twari twasezeranye yuko utazagaruka hano igihe nakugaburiraga, ko twari twumvikanye ko utazagaruka hano, kuzahita ujya mu rugo mbarara, uje gukora iki hano? Ko nari gusezeranyije yuko njyewe uzareka nkaguma mu kazi njyewe hano, ko gukora hano twembi turi babiri njyewe ntabyumva neza, kuko hari ibintu mba ntumva. Sinumva ukuntu nzajya mu kazi nkaba ndimo hano ndi mu nzu ndyamye, wowe uraririye hano, ndi umwana wabyaye. Ntabwo byakunda rwose muze. Oya, bamubwira wambabariye koko ugasubira mu rugo, kuko mu by'ukuri byibura ukambara inshuro imwe yonyine, ukambara ko ugasubira mu rugo, ko nakubwiye yuko wowe na mama nzabakorera ubukwe bwiza, ko nzakorera amafaranga menshi nkayabona, anatubutse nkabakora ubukwe buryoshye bumeze neza. Wambabariye ko ugasubira mu rugo ugasanga mama, nk'ubu mama wamutaye hehe ko? Niki kikuzanye mu mujyi? Noneho reba uje no gukora nanjye ahantu nkora. Oya buretse rwose, se koko uzi niko papa rwose wakyanganye ugasubira mu rugo koko. Nijye kukazi Kasura umusaza kumwakajya. Ubu tugiye gukorana muri uru rugo, ubu tugiye kubana muri uru rugo koko. mbara njye kukazi, Ibikira mbara njye kukazi njyewe. iki koko? Zungura. Kalame patron. Ejo hawe ni heza ntiwihebe, oya ntiwihebe.